bari kuvuga bati kubushize ikibazo cy'abarundi bazi imiziki yabo cyangwa se stage zabo zikagira ibibazo cy'u Rwanda n'ubundi kigomeje kuba n'ubundi ingorabahizi aho mu misi ishize mu byibuka ko uwitwa Kiriku Akili akaba ari umuririmbyi wo mu Burundi yaramaze imisi mu Rwanda aho yitabiriye igitaramo rero cyabereye mu mujyi wa Kigali ariko bikaza kurangira bitagenze neza ahubwo yivugira ko yajimirijweho ibyuma bitewe ngo n'ishyari n'urwango bakomeje kugirira igihugu cy'u Burundi. Hanyuma rero kandi icyo nakubwira nuko ibi byose byahise byinjiramo abayobozi b'igihugu cy'u Burundi mu bana bw'u Rwanda n'u Burundi ukaba ukomeje kuba ingorabahizi bitewe n'utu tubazo turi kugenda tubaho. Bamwe mu Barundi batuye mu Rwanda bagize icyo babivugaho, umwe mu badije bamucurangiye cyangwa se bakoranye n'uwo muhanzi Kiriku Akili nabo bakaba bagize icyo babivugaho, ariko nanone umwe mu banyapolitike bo mu Burundi nabo bakaba bahagurutse n'abaturage bakaba babishyize ku rundi rwego rutandukanye n'ibyo twari tuzi bishobora kuvamo n'ibintu bitari byiza mu minsi iri imbere mu bana b'u Rwanda n'u Burundi ndetse n'ubushyamirane bikaba byakwiyongera. Hanyuma rero mu yandi makuru ndaje nkubwire ko kandi mu minsi ishize nabagejeje inkuru ivuga ko hakomeje guterwa udutero shuma cyane cyane ku muryango wa AFC Movement ubu rero noneho byageze ku indi level aho batewe ndetse batangiye gutera no mu bwoko cyane cyane bw'abanyamurenge, aho imurenge abenshi muri bo bakaba bahasize ubuzima. Indege zitagira abapilote nizo zigumye gukoreshwa zirasa abaturage mu duce tugiye dutandukanye twa Kongo cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru. Miliyoni z'amadolari zigera muri 700 zaribwe. Urwo ni Umushinwa hatangiye kurega AFC Movement Kongo yabibye miliyoni zigera kuri 700 z'amadolari mu birombe bakurikirana hariya nyine muri za mu birombe navuga ko biherereye mu duce AFC Movement yafashe, ndetse n'ibyo nababwiye ko hari n'iby'abanyakanada AFC Movement igenzura harimo n'ibyo nyine by'abashinwa. Ibyo rero ni amakuru menshi agumye kuvugwa yuko AFC Movement yaba yarariye miliyoni zirenga 700 z'amadolari zaba bashinwa. Hanyuma rero mu yandi makuru kandi ndaje nkubwire ko kandi uwitwa DJ Ira nawe aba agize icyo avuga nyuma y'igitaramo n'ubushyamirane bwabaye k'uyu muhanzi Kiriku Akili wo mu Burundi. Bakaba bagize icyo babivuga mu bayobozi kandi nabo bakaba bagize icyo bavuga ku bushyamirane cyane cyane bwumye kuvugwa hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Bakaba babisobanuye bagashyiraho umucyo bakavuga yuko ni byinshi bagiye bavuga. Reka nze tubive imuzingo, ariko ntabwo nagenda nakuhaye amakuru cyane cyane ari kuba Kinshasa. Witwa Chilombo Kisekedi agumye guterwa amabuye mu nzu iwe asangwamo n'abaturage ngo bakajugunyaho ibintu bigiye bitandukanye. Ukibaza ngo umuperezida nk'uyu uburinzwe ni gute ibintu bigera ku nzu ze, dore ko mu minsi ishize ku munsi w'ejo aribwo bahatoraguye amwe mu mapine n'ibindi bintu byajugunyweho ngo n'abaturage bitewe n'uko ngo batari gukunda uyu muperezida. Mu yandi makuru kandi naje nkubwire ko bamwe mu bahavukana na Colonel Nanga cyangwa se bafite icyo bafana nabo b'abasirikare ndetse n'uwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila baba bagiraniwe, dore ko ngo bari kujizwa yuko biyunze kuri AFC Movement. Bityo rero bakaba ngo bari guterwa imijugujugu n'abasirikare bagenzi babo ndetse n'ubuyobozi bavuga ko nabo bashobora kubahinduka bakaba bakwiyungana n'iki gisirikare cya AFC Movement nk'uko bene wabo babikoze aribo Colonel Nanga ndetse n'uwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila. Nje ubana nanjye nitwa Mpingaji John Peter Sef ga akuba yingini mu Mpingaji Empire. Ukunze ibyo dukora rero ukande subscribe, fungura inzogera, hanyuma uduhe n'igitekerezo cyawe muri comments. Nyuma rero na sharing ino video igere kuri benshi. Wowe wakoze subscribe umuntu w'agaciro mpora mbigushimira cyane, umuntu w'umugabo. Ngarukiye mu
masegonda make tuve mu zino nkuru ni muzingo, hanyuma tuvuge byinshi ku izi nkuru, babwire nicyo bumwe mu bayobozi bo mu Burundi bagize icyo bavuga kuri iri saga yabaye hagati ya Kiriku Akili n'abanyarwanda. Messi babihuje na politike bavuga yuko u Rwanda rushobora kuba ruri kwicisha hirya no hino ariko rufite gahunda yo gutera Burundi. Abarundi nabo bati Uburundi bufite gahunda yo gutera u Rwanda, ahubwo bwabuze opportunity cyangwa se uburyo bwakwinjira mu Rwanda. Mu masegonda make ntugire kure, stay tuned, reka ngaruke mu masegonda make. Inkuru imaze iminsi trendinga cyane ku ma social media, witwa Kiriku Akili yarafite igitaramo mu mujyi wa Kigali, hanyuma aza guhirizwamo n'abandi bahanzi b'abanyarwanda barimo abahanzi benshi bakomeye bo mu Rwanda, harimo nk'umuhanzi wo mu Rwanda navuga nka Bwiza ndetse n'abandi bahanzi bagiye bakomeye. Ariko rero si ibyo ngiye kuba ngarukaho, ndagaruka cyane ku yisaga yabaye kuri Kiriku Akili, dore ko mu minsi ishize nabwo byababayeho abavuzimirizwaho ibyuma ubwo bikomaga umudije witwa Philipita. Ubu rero umudije wari uri gucuranga mu icyo gitaramo akaba yashyizeho umucyo avuga yuko ntaho bihuriye na politiki, yewe n'uwari uri gucurangira cyangwa wari uri kuvugiriza uyu Kiriku Akili ari umurundi. Bityo rero ngo ari ikibazo cy'imashini zabo n'ibyuma byabo byaragize ikibazo bigakwama, atari ibijyanye na politiki cyo kuvuga ngo uyu ni umurundi turamwanga ku muziki wabo nawo tuwangi. Bityo rero akaba yashyizeho umucyo avuga yuko ntaho bihuriye. Icyo ikiganiro cyabereye kuri The Choice Live, mugende muramwumva neza we abyisobanurira, avuga byinshi cyane, avuga yuko ntaho bihuriye na politiki. Yewe namwe mu Barundi bari bahagurutse bakaba batangiye gutuza, ariko bitavuze yuko ubuyobozi ariko buri kubifata. Reka ngaruke mu masegonda make nkomeze neza.